Murakoze cyane. Tugeze hano mu Birambo tubona umwana ufite impano. Ni umujene ugifite impano ikomeye cyane, uri gukora ubushakashatsi bwo gukora moto. Ndagira ngo mwese muri kuyireba, iyi moto niyo yikoreye mu buryo bwe, abasha gukora iyi moto. Ndagira ngo atwibwire, atubwire amazina ye ndetse n'aho igitekerezo cyo gukora iyi moto yagikuye. Murakoze cyane. Bakwitane? Yitwa Nzamuturimana Claude. Mvuka mu murenge wa Ruganda, mu kagari ka Rubona. So nkaba nkora ibikorwa, ibiribwa by'ibiribwa bita Smart Pizza bikorwa mu ifarini, pâte jaune, amashaza, ari nabyo byamfashije gukora iyi product mureba. So buriya njyewe nk'umwana ufite ubumuga, naricaye ndatekereza, ndavuga nti: "Ni gute nabaho ntibye, ntasabirije, nkiteza imbere kandi nkaba nazageza no guteza imbere igihugu cyacu cy'u Rwanda?" Ubundi intego yanjye mfite ni iyo kuzagira nkakora moto yakorewe mu Rwanda, ishobora gukoreshwa nk'iyakorewe mu Buhinde, ikaba ikoze mu bikorwa muri product za kinyarwanda. Kubera ubushobozi bukeya, nagiye ntangira gahoro gahoro. Ni ubu tuvugana kino cyari ibiti bisanzwe, noneho ndagikora, ariko navuga nti: "Ni gute nazatunga ikinyabiziga gikoze nka moto, ariko ari jyewe wakikoreye?" Urakoze cyane. Ibi bintu warabyize mu ishuri? Oya, ntabyo nize. Ni impano? Ni impano navuga ko ari iyanjye kuko Waba warabashije kwiga? Dufite amashuri atandatu ya primaire gusa. Atandatu ya primaire. Uvuze ko ubana n'ubumuga. Ubumuga ubana nabwo ni ubuhe? Ni ubumuga bw'ingingo. Bw'ingingo. Uruhande rwose ubu ni ukuvuga ngo ntabwo rukora neza, ni ukurutwara gake gake, ariko bibasha kumfasha. Icyo wifuza rero ni iki ku buyobozi bubishinzwe, kuri Minisiteri y'Uburezi ndetse n'ikoranabuhanga? Icyo waba wifuza wowe, icyifuzo cyawe cyaba ari ikihe? So icyifuzo cyanjye, mbonye umuterankunga, nabasha gushyira hanze ibindi bikorwa bindimo ntabashije gukora kubera ubushobozi, kandi muri Wumva ufite nk'iyihe mishinga? So, mfite gahunda yo kuzashyiramo moteri, natwe ubwacu tukazashyira igikorwa hanze cyakorewe mu Rwanda, gikora nk'icyakorewe mu Buhinde cyangwa se n'ahandi. Sawa, urakoze cyane.